hari umumama ufite umupapa umugabo w'umwenjeniyeri yabyariyeyo. Yes, ndi kubivuga kamera indeba n'abanyarwanda bose bankurikirana. Mvuga ibintu ushize amanga kuko ubuhamya burahari. Umumama yarabyaye abura umuhondo. Abuze umuhondo ibaze rero kubyara uruhinja ntirwonke. Baragerageza imiti yabo yose aba specialist bamuteraniyeho biranga. Aterefona umumama umwe ukora muri PAM. Kuko bari inshuti atuma madame yabyara ariko ntani bishereka ari kubona. Nawe aranterefona ngo tumukorere iki. Ndavuga ni sasa hano ufite ibikoma byange navanze tayari hano nk'uko nakoretse wa muti twariyeho utafite n'ingaruka mbafite ibintu hano. Yagi nanzani ifu yange navanze igaburira ubwonko igaburira ibice byose by'umubiri. Narateguye ifite uruteremusi rwa maritiro atatu. Ndavuga tu umuhungu nazi banyereza umuhungu w'umunyeshuri ntago natinye no kuvuga izina rye yitwa Sam. Yaraje afata igiteremusi cyose cy'amaritiro atatu mushire biragera nyuma y'amasaha atatu araba arekura amashereka nka robine niko byagenze. Nonese bibaza ko abaganga bo ba medicine moderne iyo baje muri iyi medicine naturelle baza kubera iki aribyo baba babonye badashoboye bo bakora bashyira mu bikorwa ibyo bigishijwe n'abazungu. Ntabwo abazungu babigishije guhanga imiti yabo. Icyo cyarabaye South Africa hano bafite ibitaro bikomeye cyane muri Durban cyangwa Durban. Umuntu yavaga amaraso batazaturuka akava amaraso batazaturuka umushiki wigeze kunshigikiza mega $50 aramamagara nubwo amategeko yatabira hafi cyangwa y'abanyamuryango bacu tutavura abari hanze ku buntu. Nk'ubu urimo muri tawira hafi mama papa bavurirwa ubuntu ariko abo muvukano bakanyishura kuko nange niyumva na mumega. Uwo rero sister we ya presence musaza we urumva ko mu mate muri gahunda zacu tutabavurira abo ngabo bo ariko kubera ko yigeze kunshigikiza mega mu gihe kibi anyoreza $50 yarambiye ngo doctor musaza wanje ari kurekura maraso icyumweru kigiye kugicya kabiri agenda horota tutazamarasa turuka. Yenda avuga ati niba atari ibintu by'abazimu ndabikora ariko niba ari ibintu by'abazimu mushaka abanyamasengesho kuko abaterana bose cyangwa abasenga bose siko bashobora kwirukana amadayimoni n'abantu basabana n'Imana bonyine. Ariko niba ari ibintu bisanzwe ndabikora ibintu biri fiziki bitari spiritual ndamubwira nti fata iki cyatsi ukivange ni ingredients ebyiri gusa ziri hano mu Rwanda sinari bwahure niyo ngwara kuva nabaho ariko kubera ko nzi ikintu kiba muri iki cyatsi nashatse kuvuga cyo gisubiza umuntu muri eta normal uko yahoze no kuvuga umuntu yagize trouble yahuye n'ibintu bidasanzwe n'ibigukange hari cyatsi kimwe nigishije abantu abo muri eta normal kubera iki se nandagaza umuti wange ntabwo rero igikundiro kizanwa no gukora iyo ukorera abantu ineza yawe nituma bagukunda. Nene si abantu bagezeho bashobora kwambara nk'amafoto yange ku mipira yabo n'igihe baba bibategetse ibyo byose si biri hano ukabona umupasteri yambaye ifoto ya umupira we imirimo rero nakoze ubu niteguye kuba nayivuga ku murongo kandi nshize amanga nakoze ibitangaza byinshi icyubahiro n'ikimana. Nakoze ibitangaza byinshi ubu noneho ngira ibitotsi nk'aka bebe nk'aka bebe kuko bwari ubwa mbere mbonye abantu bankunda nkaseka mpaka hano hejuru y'ugutwi hano nyuma yo gutwi akanjya bwari ubwa mbere nseka icyumweru cyose kubera iyo famiye abantu mbona bakira umuryango waguka ndavuga ati Imana nabaye mu idini mu rusengero igihe kirekire sinigeze ngira ibyishimo nk'ibi ngibi. Dutangiye tubasuhuza nshuti mukunzi tubana kuri channel yacu uyu munsi ni umunsi w'agaciro turashima Imana turi bazima mu by'ukuri ndagushimiye ahantu uri niba ugifungura ikiganiro ndagusuhuje uri mu gihugu hagati uri hanze y'igihugu uwari we wese ukurikiye iki kiganiro ndamusuhuje kandi muhaye ikaze uyu munsi rero
Nimba utameze neza, umunsi utakugendekeye neza, nakubwira ngo ihangane. Uyu munsi bishobora kwanga ariko ejo bikaba byagenda neza. Iyi ni KTV, turabakunda kandi tubifuriza ubuzima bwiza, tukabifuriza n'ibintu byiza ku buzima bwanyu. Nagwe ndi njyenyine rero, nagiriwe amahirwe yo kwakira umuntu ukomeye cyane w'umudogiteri. Nifuza ko abaganiriza akabagezaho byinshi kandi byiza bidufasha muri rusange. Reka muhe ikaze atangira dusuhuza anatwibwira wowe udukurikiye icyo nkusabye ukomeze ukurikire kuko urahungukira ubumenyi bwinshi cyane. Muhaye ikaze Dr. Ndabasuhuza cyane. Nitwa Dr. Jean-Marie Vianney Karangwa. Nishimiye kubana nawe muri iki kiganiro. Urakoze cyane Dr. Jean-Marie Vianney. Ni iby'agaciro kandi nkubwira ngo warangoye kuba nagufatisha, ariko Imana ishimwe yuko wemeye ko tuganiriza. Nakubaza rero tukinjira mu kiganiro, wowe udukurikiye wamenya ko ari Dr. Jean-Marie Vianney Karangwa. Nakubaza Dr. Jean-Marie Vianney ni muntu ki, akora iki mu buzima busanzwe, ni muntu ki kugira ngo udukurikiye abashe gusobanukirwa Jean-Marie Vianney. Mu buzima busanzwe imirimo intunga buri munsi ni ukuvura, ku ruhande hariho n'ubworozi, hanyuma mu ruhande rw'umwuka nahamagariwe na none gukorera Imana. Bishatse kuvuga kuri na pasiteri. Nitwa Dr. Apotre Jean-Marie Vianney Karangwa. Ubundi mu buryo bw'umwuka nkora icyo, no mu buryo bw'umubiri nkora icyo ngicyo cyo kuvura n'indi mirimo nk'iyo y'ubworozi. Hanyuma ibyo bintu byose bifatanya gute mu buzima busanzwe? Kwa kundi ijambo ry'Imana riravuga muri Ecclesiaste cyangwa mu mubwiriza gatatu yuko ikintu cyose gihabwa igihe cyacyo, nuko mbi managing. Ufata time yo kubwiriza abantu bavana mu byaha niko nabyita, hanyuma ugafata undi mwanya wo kujya korora, then ukafata undi mwanya wo kuvura. Yes. Iyo mirimo ndagira ngo dusobanurire wifatanye ute yose kugira ngo ibashe kugenda neza. Nk'imirimo yo kuvura, kubera ko mvurira mu gihugu no hanze yacyo, mvurira kuri gahunda, kuri randevu. Ni kuvuga ko iyo umuntu agiye kuza duhana gahunda, hanyuma ndimo na rimwe mba ndi mu gihugu, ubundi mba ndi hanze yacyo. Iyo rero ndi mu gihugu hari ibintu bindeba muri biriya by'ubworozi, rimwe na rimwe kubitangiza biba bisaba uko ubu hari nabyo mfata igihe cyo kujyayo kugira ngo ndebe uko imirimo iri kugenda, hanyuma nkagaruka. Iyo y'umwuka nawo habaho gupangana n'abandi bakozi b'Imana bakamenyesha, hanyuma nkakora kalendari. Nshobora gukora kalendari y'umwaka nkabigenderaho. Niba uri Apotre se ko tutakuzi, tuko tutarakumenya nka Apotre, baba Apotre tuzi bakiza abantu. Yes. Bagira ibindi bintu runaka, wowe byawe bihagaze gute? Ninjira muri iki gihugu hari 94 ninjye ndi aposo cyangwa Apotre. Nta nubwo numvaga abandi bitwa ba Apotre, abangabo uyu munsi bitwa ba Apotre, bitwaga ba pasiteri, abandi bari abavuga butumwa, nashaka kuvuga amazina. Ninjiye ahangaha iryo zina naraje ndivanye Bujumbura, kuko vocation apostolique cyangwa umuhamagaro w'intumwa ni ubushobozi, kugira ubushobozi cyangwa impano yo kuba wakingura yaba amatorero cyangwa ikintu cyose utangira kikakorohera kuruta uko umupasiteri yabyuka mu gitondo agatangira itorero rikamugora. Abapotre rero kibamenyesha boseho bahuriraho n'ayo mavuta n'ubwo bushobozi bwo gutangiza umurimo uwo ari we wose muri vide, mu kintu kidashoboka bikamworohera. Bujumbura rero nakinguye amatorero 5 ingeri no ubu ngubu mvugira ahangaha, nakinguye icyo nise Ecole de Pelerin gifite amashami 7. Muri ayo mashami akaba arimo tawila hafi n'iryo rishinzwe kuvura, kikaba cyarasakaye mu gihugu cyose, mu isi yose. Udafite ayo mavuta rero ntago wakingura ibintu ngo bikunde, ari warabihamagariwe Imana itibizamo. Byarasakaye USA, South Africa niho twatangiriye, mu ma state atandukanye ya muri Canada yarasakaye, nano mu Rwanda irahari, tawila hafi riri Burundi, riri DRC mu ma province atandukanye, riri ahanga Tanzania, riri Uganda, muri Kampala no muri Nyakivala,
niri Zimbabwe na niho umwe muri twebwe yagiyeho itwa Dacolette niri Zambia niyehandi niri muri Malawi niri muri Congo Congo niri Bukavu Goma torarihagaritse kubera ko cyagendaga buhoro niri Kinshasa niri Kalemi irantu bita Mbandaka ri Lubumbashi kubera ko cyagendaga buhoro nahisemo kubifunga ariko ryari rihari muri make yarasakano henshi ahugera rero usanga bene data bakakwakira ukisanga no selima yuko dukoresha icyo kintu cyo kuba twatanga iyo mirimo yo kuvura abanyamujyango tutanabishuza ariko ikindi bidufitemo akamaro nuko hari ishami ry'ubuhuza guhagurukana ukajya South Africa ukakigo tajya mu hoteli ukara bakagucumbikira bakakwitaho nabyo numugisha kuba wagurukana ukajya mu nka South Africa sorry na USA bakakwakira nk'umuvandimwe utajya mu hoteli niba kiya byashobokera ayo rero ni onction apostolique cyangwa amavuta y'intumwa abishoboza kuko nk'ishami rya USA tawe lafya rya USA hari igihe gigize kugenda nabi ndarifunga nongera nkingura irindi mu gihe gito urumva rero ni ibintu byanjye gutangiza muri vide bigakunda nige nabagashaka gukingura nk'amasengesho byaranyoroheraga ntago byamvunaga hanyuma muhamagarwa mute ko numva ngo twarahamagawe twahawe ijambo bigenda gute kugira ngo muhamagare iyo winjiye mu mana premier appel cyangwa muhamagaro wa mbere twese duhamagarwa gukiza ibyo bita gukiza ibyo bita ecclesia tugagurukira ikivunga cyarimo nkuko abisirayeli bavuye muri Egiputa bose barakizwa n'ubureto barahaguruka ariho deuxième appel cyangwa muhamagaro wa kabiri wo kurobanura abakozi n'abantu baba baheka umurimo bawufitiye umutwaro twita inkingi Imana ikabakura mu bandi kugira ngo ibagire abakozi none troisième appel cyangwa muhamagaro wa gatatu ni abakozi bayobora abandi bakozi usanga iyo bakoze amasemina bigisha bahagara imbere y'abapasiteri bagenzi babo bakabigisha aho ngaho niho ndi na aho ngaho nahabaye kuva kera hose muri za mirongo ko naje mu mana muri 89 kera ntangira gukorera imana neza muri 91 naje hano rero iyo onction apostolique indimo sasa rero reka mbwire abagenzi bange kuko mu myumvire yabo abo babifata nk'amatitre bakavuga bati ubanza kumuvuga butuma ukaba pasteri ukaba apotre apana apotre urabivukana iyo igihe kigeze ubimenyesho n'ibikorwa uri gukora bikoroha ukamenya twumbe ndi iki rero hari abantu bashobora gusempatiza abandi bakabasengera ku murimo badashoboye ariko wareba umuhamagaro wawe uburyo bakora ukabona rwose ntago babifite rero mu myumvire y'abanyarwanda hano hanze n'abandi bakikije kino gihugu bumva ko ugomba kuba umuvuga butuma ejo ukaba pasta igeje ukaba apotre nibye bo bifata nk'ibyubahiro bigenda bitandukanye ariko ni umuhamagaro karemano uvukana ibikorwa byawe abantu bazi ijambo ry'Imana ni bamenye uriwe hari abantu rero bakwita iki kandi ibikorwa byawe bibihakana kugira ngo usobanukirwe ko ari umuhamagaro wawe nuko ubwira abantu ibyo ubabwiye bakabyumva urabona birakora nta n'imbaraga nyinshi ushyiramo tuvuge nk'ubu niba warahamagariwe gukina umupira nka ba Messi nta mbaraga nyinshi Messi ashyiramo birikora ikintu cyose ufitemo passion cyangwa passion kirakorohera nangira uyu murimo w'Imana uranyorohera nko kujya keke uranyorohera cyane niyo ngiye gutangira ikintu n'ahantu hadashoboka biranyorohera najya ku bigo by'amashuri nkatangiza uwo munsi tawe lafya njya kuritangiza nashobora kukujya nk'ahantu nk'i Burundi nibanzi nubwo navukiye nkabwira uyu nkamukundisha ibyo bintu ko ari byiza kwinjira muri tawe lafya avuriga ubuntu kandi hari n'imirimo yindi dushigikirana iyo umuntu yarwaye yapfushije se tugashyira hamwe ugasanga ku munsi ndo by'abantu 20 ntago ntinya abantu ubumuka rero wo gutinyuka nkasabana n'abantu batanzi simbamenye ni onction apostolique udafite ayo mavuta y'intumwa ntago watangiza igikorwa cya mbere watinya cyangwa se ugasanga abantu bari hasi kubera kutinya bariya bari hejuru tawe lafya rifite abantu bakomeye n'aboroheje rifite abadokteri ba medicine moderne rifite abasirikare rifite abapolisi rifite abantu b'ingeri zose nta muntu n'umwe dutinye muri tawe lafya urinjira ukisanga wow ndumva ari byiza cyane hanyuma wisanze rero gute
urumva avuye muri uwo mwuga amini uracyaburimo kuba waba portrait ukayobora abantu ukabigisha ukajya mu rugo bigiye bitandukanye ukabamenyesha ijambo ry'Imana bakabasha kukumva bakanabikurikiza hanyuma wisanze gute mu kuba doctor w'abantu ukabavura ukabafasha ni kuvuga ko ibi bintu narabyize kuva mbere hose ariko ndavuga nti yewe nabikurikiranye kwitabara no gutabara umugi gutabara umuryango wanjye umunsi umwe rero hari muri 2021 mwaka w'ejo bundi haza lockdown mugume mu rugo nge ndavuga nti singiye kujya ibyo by'ubusa ntakoze reka mfashe abantu ya rero mfungura ku rubuga ndavuga ati umuntu wese w'umunyamuryango reka mufashirize ubuntu mfungura group ntangira n'abantu muri South Africa iyo group rero nafunguye abantu bayijemo bayijemo bazi neza ko nta munyamuryango wishuzwa byari bigoye byasabaga amamega nari mfite narayakoresheje anshiraho byari biye bikomeye muri lockdown cyangwa guma mu rugo hanyuma nateraga n'intambwe nkagenda centre cyangwa si Nyanza niko navuga nkurikiranye amamega mu modoka imodoka yakuzura ajya mu yindi kubera passion ndi gukora ibintu nafite mu nyungu ariko numva sunikwa gusa hanyuma abashoferi bari baramenyereye iyo nahinduriraga najyaga ariya ku giporoso kugeza igihe rero ko kwihangana kwange gutuje abonaga nahaga serivisi bagakira amaparalizi indwara zitandukanye nibo batangiye kuvuga bati birakwiye ko doctor tumugurira tujya tumuha amamega sinabishuzaga sinabasabaga icya cumi na na kimwe cya mbere bankoreye acte ya mbere igikorwa cya mbere banguriye laptop y'akazi kubera ko telefoni yanjye yari irengewe kubura nk'ama audio 300 ku munsi ntabwo byari byoroshe ugasanga rero mbirimo kuva mu gitondo kugeza nimugoroba nta kindi nkora bigiye ubona abantu bahaguruka bagashaka kurira ku nkike bumva ko babyuka mu gitondo nabo bakuzura ingobyi hari ahantu nyura ukihangana imvura ikakunyangira ugasonza amafaranga atari kuboneka ariko hari ahandi ugera ukaburi mu bisubizo waseka bikaza ukabona ibintu biri kuza ari season y'ibintu byizana ariko baba warabanje kuvunika ubu rero isi yose ko bagendaga babwirana nta no kuvuga ngo muhamagara abaniki umuriro uragenda urasakara none ubu bigeze mu isi yose ubu muri make ntago nimeze nka mbere mbere nari mfite ikibazo cya mega ubu nkoresha ama wifi haba ku biro haba mu rugo nkoresha wifi n'indi ngendana iyo ndi muri village cyangwa mu byaro muri make ibyo bibazo byarakemutse navuga uko none niba warabitangiye muri lockdown kufasha abantu wagendaga mu mataxi ukavuga ngo abantu kwa kunde bagenda bahamagara wabigenza gute kugira abashe kwinjiza abo bantu icyo gihe hari aka groupe kamwe nari ndimo kabavuga butumwa hanyuma mbwira umuyobozi wako nti tuhagabira abantu tukubaka umubiri tukubaka na roho aravuga ati nta kibazo wajya ugira igihe cyo kutugaburira ibyo uzi ku bya nutrition iyo nutrition nkajya ntanga izo nyigisho imirire uko bashobora kwitwara kuko iyo tujya kenshi ntabwo tugaburira amaso tujya uko tubishaka bamwe bakajya umuceri abantu ubugari abandi ibyo bakunda ariko buri rugingo ruba rushaka ibiryo byarwo kugira ngo urambe kandi kugira ngo byose bimere neza hanyuma abantu batangira kubikunda ariko abandi nabo bagiramo agashari nibwo nabwiye umuyobozi w'iyo groupe ni urabizi ati ese rero kwa dutandukanye ibintu tugire igihe kibi ngibi kitagongana n'ijambo ry'Imana aravuga ati sawa ajya kugisha inama bagenzi be avukamo abantu bagiramo akantu k'agashari ntibambwira igisubizo ngo yego cyangwa oya nibwo rero nababwiye ati abantu bose bashaka yuko iyi gahunda tuyikomeza ukwayo biyandikishe haza abantu benshi situ abantu baturuka South Africa iyo group iratangira ibitangaza byatangiye gukoreka icya mbere cyatangiye gukoreka nagishize no kuri chano ya Tawi la Afya ni umuntu wari paralizi w'umuhamya wa Yehova ibaza umuntu uri paralize akarwara indwara bita paralize agendera ku mbago amabeki uyu yarakize kandi ntiyagarukiye aho ngaho yakije kanseri irimo prostate irimo kanseri abantu babibonye rero
tubishize muri big family kuko icyo twita small family ni nko kuvuga tawi la afya Rwanda tawi la afya Burundi tawi la afya Tanzania ayo na ma small family noneho big family niyo twese duhuriramo tubipostinze rero muri big family byese bisakara za America bisakara itubona abantu batangiye kugwira natumu dufungurire natumu abakongomani natumu abantu bose natu biragenda nk'umuriro nyine kwa kunducana gucya bikirukanga nuko byirukanze kuko Imana yari birimo nubu biracyakomeza kwaguka no mu bice bya Cameroon bari kubisaba ngo tubishyiremo ubu rero twese dufungura indi shami bita tawi la interpretation ishami ryo gusemura ukuvuga ko audio zange zisohora mu Kinyarwanda cyangwa mu Giswahili abo rero ba interprete nabo bakazishira mu Lingala kubera ko yageze ni Kinshasa bakazishira mu Gifaransa bakazishira mu Cyongereza net nitubona nabandi bashobora kuzishira mu Gishinwa ni karibu ni karibu mu byumvirize mu bishire mu Gishinwa dufate n'imitima y'abashinwa intego yacu samarongo sibindi nukuza muri bendera ry'urukundo abantu bikigiye baba inkinyamaswa nta gutabarana noneho rero icyo gihe iyo uteye umuntu ibyishimo akumva ko agifite ibyiringiro byo kubaho agarura agatima kwiyahura kukagabanuka ubuvandimwe bugakura niyo ntego yacu kurinda ibendera ry'urukundo si ibyo gusa n'umubyeyi arwaye abandi ba mama baramusura iyo upfushije baragufasha guhaba ni famiye ushobora kuvana ukazenguruka isi yose kuri recommendation aguhaye cyangwa admi wawe aguhaye bakakwakira nta giceri na kimwe cyawe kiri gukoramo ibyo wabikurahe amashaka ni menshi i Burundi hari Saint David de hano hari FPR n'izindi n'ibindi n'amashaka ariko amashaka kenshi agarukira hafi mu gihugu cyawe ariko yingi kubera ko nishingiye ku idini nishingiye ku ishaka irasakara hose hose ni mu rugo hanyuma ndumva bindenze kubona umuntu ashobora gukira n'indwara ya kansa ya kansa kabisa akakira indwara imeze gutyo ese ni uburyo bwo kumusengera ni uburyo bw'ibimera wamuhaye ni uburyo bw'imiti runaka ni ubuhe buryo wakoresheje kugira ngo abashe kuba yakira akire icyo kibazo cyawe ni cyiza kubera ko niyo utari kumbaza abandi bari kubyibazaho ati burya kuko bumvise ubuhamya bahita bakeka ati n'amasengesho ntago ari amasengesho burya Imana ari izi ibizaza mu minsi ya nyuma indwara zizagwira muri ibi byatsi tureba muri aya makonkombre muri aya majenjembre ariyo konkombre ginger muri izi za watermelon muri bibona bita konkombre n'ibiki byose ibisubizo byose birimo ni ukuvuga ngo abantu bakira makansa nta nubwo nakoresheje ibyatsi nakoresheje nk'ayo makonkombre ndacanga kuko na antioxidant burya antioxidant amesa amaraso tuhumeka imyotsi y'ibinyabiziga y'inganda bidusaza ishamburagiye bidutera amakansa yo mu mapumo mu bihaha n'ibindi ariko antioxidant ari mu byatsi ari no muri ayo makonkombre muri ibyo bimera bindi ari no mu magrene ibinyampeke bimwe iyo rero bihaye umuntu birakubura amaraso bikayoza ngo rero bya byotsi wahumetse bya binini wanyoye kwa muganga byakumugaje n'ibiki byose bikongera kagira gute ukagarura ubuyanja ukumva ubaye nk'umusore mu maraso n'ubwo wabukuze amantioxidant rero niyo arwanya kanseri kugufata reka ntange urugero abantu mudukurikirana namwe mubyungukireho iyo ufashe agatunguru kamwe gusa kangana gutya onyo rouge igitunguru cy'umutuku ukajya ugikatira ku isahani y'ibiryo uzarinda usaza uva muri iyi si nta kansa nimuhura nayo tuzi ko ku badamu aho batandukaniye natwe barwara kanseri y'ibere kumwe kwa kazi kibyimba hanyuma bajya kugipima rimwe na rimwe bakagisangamo kansa ku bantu b'abagabo naho guhera ku myaka 40 kuzamuka dukunze gufatwa na kanseri ya prostate ariko izindi kanseri zose duhuriramo n'abadamu igitsina gore rero iyo ugiye ufata icyo gitunguru cy'umutuku ukagikata ugashira mu biryo nubwo wabikora gatatu mu cyumweru uzarinda uva muri iyi si nta kansa zikufashe mu gihugu bita Bulgaria nta kanseri ibayo kuko bafite uwo muco w'icyo gitunguru cy'umutuku nk'uko abahinde bagira urusenda cyane ufite amatwi niwo wumva
kuri yo nama muhawe ku buntu bikora ibigeragezo kubera ko tujya amasambusa bakarangishije amavuta yahinduye n'umukara yahinduye ibara bira byose bikururama kanseri bamucoma barabikora bakatuzanira amabrochette ashiririyemo bwa buntu bw'umukara bushiririye y'ubuhungura buriya nabwo buhamagara matumaze cyangwa timere za kanseri rero ni byiza gukumira vaut mieux prévoir que guérir gukumira buriya birafasha cyane kuruta kwivuza kuko kanseri ubundi idutora amezi atandatu igitunu kwikiza ariko kuyivura bidutora 6 mois amezi atandatu igitunu nacyo kidufata amezi atandatu na HIV sida idufata atandatu ibindi byo bikira iminsi 7 21 gucyo ariko ibyo ngibyo bitatu byo nibyo bifata none uvuze ngo gitunu akansa na HIV HIV na muvura ubuhamya burimo hano nubona ko tucyaranye ubona ko tucyaranye ubuhamya ishobora kugumva umuntu wa mbere wakize yakiriye South Africa ano bita Cape Town aza no gushima muri Durban cyangwa Durban rero iyo ukurikije ibibwiwe neza umuntu arakira ariko rero condition reka mbabwiza ukuri amibe ni inzoka tukura muri amazi ya wasake urakaraba ugafata ikijumba ukaburiya amibe kandi zo kuwakarabya amazi kiretse ukarabya amazi nk'aya ngaya meza amazi ya jibu cyangwa amazi wagize gute washuhije nigubwa wizeye kutari inzoka iyo rero amibe zikubanye nyinshi zikabyara zikuzukuruza bigenda gute ufata umuti wacu amibe zikagutanga kujya zishobora kujya kuri 70% zikagusigira 30% iyo rero ushaka kuvura umuntu neza kandi nawe akabyubahiriza icyambere no kumutsembamo amibe turasuhuzanya gucya tugafata igi tukajya ni amibe amibe zira ahantu hose wogesha amazi ikijumba ugiye guhekenya amazi ya wasake wagiye kenyuka weke uriye amibe amibe rero umaze kuyitsemba uhitumu bakamo ikinure bank ikinure bank rero cyubako ni ibintu bibiri gusa ni ikinure gituma ibyo uriye utongera kubinyara ariko utagifite urongera ukabinyara niyo mpamvu inkari zigira kamaro mu kumesa isura ikazana baby face inkari ubwazo no mu bihugu byatembere nk'ibihugu byo muri Aziya Ubuyapani n'ibindi bagura inkari ku bigo by'amashuri inkari ziranywebwa nta myanda ibamo inkari zimesa abantu bafite isura imeze nk'igikere imeze ukuntu irakuzanira kagasura ku mwana baby face inkari bamwe barazikaraba inkari iyo ufashe akabido kamwe gusa cyangwa akangaka kamwe kutundi 10 tw'amazi cyangwa ijerekani imwe y'inkari ku majerekani 10 y'amazi ukabivanga ikintu n'ubu nimujyana kuri biriya byatsi ureba hariya bikiza diabete uraza kubona uburyo bishishamo ni ukuvuga ko ureba kiriya cyatsi bigasa nk'aho wagisize amavuta inkari rero uragenda nkanga plante yawe iri hano igitegwa cyawe kiri hano ugashira inkari zawe zivanze n'amazi mu buryo nababwiye hano ni fumbire yo ku rwego rwo hejuru sasa rero igihe wubatse cya kinure bank sezame icyubaka kuri 58% 58% mu gihe ubunyobwa bukaranza pana bubisi ko bubisi bugira ingaruka kimwe na soya mbisi cyangwa soya ukoramo igikoma munsi y'iminota 30 soya igira ubumara bubuza proteine kukwinjira mu maraso mu gihe rero proteine itakwinjira mu maraso urazingama umwana ntagakura umuntu mukuru ntagabyibona ntagatungana ko proteine irubaka muri ubwo buryo igihe rero abantu bafashe nka soya bakayora bashira ku ngo bari kunywa bari kunywa ibintu bibisi bitabize ku plus de 30 minutes ejo rimwe na 30 buriya bumara burabinjira ukazavura umuntu ariko atazi koza atazi cyabiteye sezame rero yonyine n'ubunyobwa nubwo bwubaka cya kinure bank bituma ibyo uriye utongera kubinyara sezame rero yubaka cya kinure kuri 58% kuko irihutisha mu gihe ubunyobwa bubikora kuri 48% 48%. Iyo rero umaze gutsemba amibe ukubakamo cya kinure mu muntu kamwe agahekenya ubunyobwa ubwo zigiye buzamuduhira cya kinure kiba kimaze kubakika. Ubashe rero kumuha ya miti ya HIV, imiti ya diabete, imiti ya kansa, n'imiti yose igahita ijyamo amibe ntimucure cyangwa ntabinyare igatangira gukora akazi kayo. Hari ubuhamya bw'abantu mfite bakize kuri urwo rwego niyo mpamvu nabiteguye hano cyangwa ni ukubeshya oya urabona nk'ubu telefoni iri imbere yanjye nawe turicaranye birarangira urebye kuko ibintu byacu ni ibintu byamamaye ku isi
abandi bajya ku maradiyo bakavuga ibintu abashaka ngo ubazanira amafaranga nta buhamya bafite twebwe twabikoze ku buntu ubuhamya bwaratubanjirije aya madege turira ni abantu baba babonye ibikorwa dukora rero ndashaka kukubwira ko abandi bajya ku maradiyo bagakoresha karimi ariko nta buhamya bafite twebwe nta mafaranga y'umuntu twafashe twebwe twaravuraga bikajya open ku mugaragaro bigasakara mu isi n'ibyo byazanye abantu benshi kandi ubwo buhamya tuba tubufite mu matelefoni tubufite mu mamashini yacu mu buryo rero binabaye ngombwa mu gihe gikwiye hari igihe tuzisanga turi kumwe n'aba bakensi ku ma TV One nahamagare n'abandi bagenzi banjye buri wese atanga ubuhamya bwe kuko kensi ntabwo wamubesha arasuzuma buri kamwe icyo genda kibitse Je nagerageje kujya kure imbuga nkoranyambaga. Izo nagiye uko ari kufasha abantu nkoresha amavideo gusa. Sinigize nkoresha cyane amavideo. Ariko kubera ko atari utacana umuriro cyangwa ucana umucyo wongere ubika imbe uhishe igihe kizagera aho gihe nzajya nsaba abo nutritionistes bo mu Rwanda. Kuko nibo tuturanye nabo cyane. Baze ntihagara karimi. Turi imbere y'umunyamakuru nka Kenzi gukora umuzi wo gusuzuma buri kamwe. Uvuga ikintu asuzuma abwira abanyarwanda ibyo ari kubona. Niko bimeze uwo munsi ndawubitse. Bagenzi bange rero kandi reka mbaseteho gatoya iyo ugiye guhaguruka gukora umurimo winjiye muri industry runaka cyangwa ikintu runaka ugomba kureba bake babawe imbaraga bafite. Abenshi narabasuye. Ndabwira tuwukiza diabete ngo ndayorosha ariko kuri radio wavugaga ko bayikiza. Narabasuye abenshi sinshaka kuvuga amazina yabo nasanze nta muntu n'umwe nteye ubwoba abenshi bakoresha imiti y'abashinwa ikabatengwa mu nutritionist wose ubona akoresha imiti y'abashinwa agakoresha imiti y'abafilipine ye nkoresha imiti yange nkora ama research nta muti w'umuntu nkoresha ngwira tayira ati imana ndi kuvuga n'ukuri kuko bifite ubuhamya bifite proof nagara amagambo ntabwo rero igikundiro kizanwa no gukora yukorera abantu ineza yawe nituma bagukunda none si abantu bageze aho bashobora kwambara nk'amafoto yange ku mipira yabo n'igihe bo babibategetse ibyo byose si biri hano ukabona umupasteri yambaye ifoto ya mupira we imirimo rero nakoze ubu niteguye kuba nayivuga ku murongo kandi nshize amanga nakoze ibitangaza byinshi icyubahiro n'ikimana nakoze ibitangaza byinshi ubu noneho ngira ibitotsi nk'aka bebe nk'aka bebe kuko bwari ubwa mbere mbonye abantu bankunda nkaseka mpaka hano hejuru y'uguti hano inyuma y'uguti hakanjya bwari ubwa mbere nseka icyumweru cyose kubera iyo famiye abantu mbona bakira umuryango waguka ndavuga ati mana nabaye mu idini mu rusengero igihe kirekire sinigeze ngira ibyishimo nk'ibi ngibi kandi nkunda abantu byasaze kandi muri abo bantu ufasha n'ubu ntangiye gukorera amafaranga nk'ubu ari umumama umwe waje avuye irebero nsohotse gutya nambaye neza ngiye mu murimo arambwira ntabara afite akana gafite colonne vertebrale k'igitiritiri cy'umugongo cyaturumbutse kari kujwigira ukuntu umumotari abazanye hari mu gitondo arambwira ati umupasiteri yakundangiye ngo urebaho navuga dufite ikihe kibazo tumana wanjye baramurozi navuga ati niba ari amarozi y'ibingibi umuntu yariye ndabikora ariko niba ari biriya bintu by'amatererano by'imyuka bisaba gusenga hanyuma rero ndamubwira nti sasa rero madamu kubera ko nihuta genda ufate igiti runaka ujombeho agakwashu cyangwa icyuma kiri kure y'amata nubona ka gafuniko ka fanta cyangwa ka primus nk'aka ngaka ubona ka katangiye gufata ya zero katari bwahaguruke ngo kazamuke hagarika nicyo gipimo genda ufate igi ryose rifite umuhondo yaba iby'inkoko nyarwanda cyangwa inkoko y'inzungu yari ibyatsi uriteke nirimara kubira rigasha uritonore ujombemo agatoki ntago ari igi rigiye gukiza umwana ni ya mata y'icyo giti nakubwiye usukemo umuhe umwana ajye iryo gi ni kugira ngo rimufashe kubijya araruka hafi kurukamara hanyuma rero ujye gufata inanasi ufate na tangawizi na ufate na tungurusumu kugira ngo umutere apeti arabiri ibyuye hanyuma rero araza kujya ujye kumpamagara umbwira uko byagenze arambwira ati nari nsigaranye 17 gusa mu bigo nderabuzima byanze bananiwe
mu bagorozi bananiwe n'abagorozi bajye bampasira abantu babo 2017 ndakwingiza ubifate n'ibyo sigaranye sinabifashe kandi gukorera amafaranga naramubwiye ati ubwo ufite ibibazo bakaba barakumaze amafaranga nyahaye imana agende uyagondoza umwana wawe umondore sinayamusigiye se ari ijana ryanga murindi mu isi ya none n'igihumbi umuntu azakikurekera umucuruzi biragoye ariko naramurekeye aragenda umwana saa cyenda yarantelefonye ko yakize yarutse umuyobozi w'umudugudu aravuga ati uwo muntu umusure mugende bibaye ngombwa munamuture bukiye bwawe yashumuriye abantu bageze kuri batandatu ibintu byange nuko bigenda bibwirana sinshira ibyapa abantu barabwirana kandi abantu rero baza hano harimo n'abantu bakomeye abantu bakomeye rero mubwije ukuri harimo abasirikare harimo abayobozi ba leta baza hano kubera barabwirana ntabwo ugiye nirirwa namamaza ku maradiyo ariko igihe nacyo kizagera nabyo nzabikora ntabwo ujye ugira nk'ubwoba bw'ubwa bw'iki ahubwo ujye mbashaka wa muyobozi ukomeye cyane amamahirwe tubonane gutya kuko mwitayeho ari igihe ubikora kandi ntiyongere ku byo ndi kumubwira byanze bikunze ngomba kubona resulta ari igihe umwitayeho kuko namubwira ati icya mbere reka ngutsembe wa mibe nta mibe mfite urayifite uburyo uyifitemo nuku hanyuma icya kabiri nkubaka imu cya kinure banki nimara kukiyubakamo ukambwira ko ubunyobwa bwakuduye ko kasezame kararuramo ndatangira ama operasiyo zanjye sasa zo kugira kugwa nani ya formire yanjye kandi nkagukurikirana ntabwo icyo ugira ubwoba ubwoba bw'iki ahubwo babyumvira ahangaha ubwoba bw'iki ko nabitoje benshi se ku buntu nk'abantu bakize sida nabo bazi kuzivura ejo bundi hari umumama amafoto ye yari hano yarambwiye ati nakurikije ibyo mwavuze mugenzi wanjye apfusha abana n'umupapa we barapfa hasigara ubwana bubiri kandi ngomba kwitaho nta bushobozi mfite abana ni batatu mbafite hano ku ifoto ati narakurikije bya bindi mwavuze hakije abana babiri hasigaye agahungu kamwe kuko nafite ubushobozi bwo kukitaho nako nzagafatira igihe nshakisha udufaranga nawe arabikora sigiye wamukije ariko ibyo yumvise byange navuze nawe arabikoze nawe arakira ariko kongeraho no kugabanyaho ugakora biriya bintu ugakora nibyo bita iyo umubwiki nkubye ati tandukana n'amasukari tandukana n'inzoka tandukana nibi nibi cyangwa se banza wubaka ikinure banki cyangwa banza utsembe ya mibi icyo gihe ugakora ibindi binyuranye icyo gihe kuko ndakubwiza ukuri uko bikurikirana niko bimeze hanyuma hari imbogamizi igihura nazo ko kuba umuntu yakugana ijaka kubwira ati ibintu wampaye byaranze nta mbogamizi igenda ahura nayo kuko jyewe nzi yuko dusezeranye ugakurikiza ibyo nkubwije ijana ku ijana nta kibazo ndahura nacyo ariko igihe ugakora ibyawe icyo gihe niwe ugomba kugaruka ugareba ibyo wishe ugakosora ye nta mbogamizi ndahura nayo kuko mu gihe abandi basinzira igihe mba mbyutse nsinzira saa mbiri saa saba ntabishaka nkasanga ndakanuye kubera iki iyo gahunda imazemo imyaka kuva i Burundi kuko nibyo bihe nasabanagamo n'Imana majoro nkasinzira saa mbiri saa saba Imana ikankwangura nkasenga mpaka katire di mate bugiye gucya igihe rero nagiye mu ntege nke ndavuga ngo biriya byo gusenga byanjye byarangabanutseho Imana yanze ko nongera kubona ibitotsi ibyo bitotsi rero ayo masengesho ngira faiblesse nayabyajijemo ama research ye ntabwo njya mpfusha ubusumanya wanjye cyangwa inkururane n'abantu batamfitiye akamaro ibihe byanjye umwe mbiryame mu nsinziri kuko iyo nsinziri ngarura imbaraga zihambaye cyane hanyuma ibyo ayo masaha uburi maso uri gusenga mba ndi maso uzanterefona ayo masaha uzasanga nkanuye ayo masaha mba ndi muri Google kuko iyo mvuze ngo muri iki kintu harimo omega 3 ndayishaka harimo ama sel minero ndayashaka namaze kubona indwara yawe ubanza kujya kwa muganga kwanzanira impapuro none umaze kubona indwara yawe biranyorohera ndavuga iyi ndwara yawe irarimbugwa n'imvanga omega 3 nayivanga na sel minero nkayivanga hamwe n'ama calcium runaka ndaza kukugarura gutya niba ari ikibazo cy'amagufwa ndajya muri za calcium niba ari kuko calcium ifasha amenyo inzara n'amagufwa nibyo gusa ni ibintu n'umuntu utarwaye akeneye kujya cyangwa kunywa buri munsi nta ma effet secondaire bigira uravuga ngo
ngibingi bingo biramugaruka ni ibiryo umuntu wese muzima anakeneye hanyuma ku bantu bakunze kurwara nk'umugongo ugasanga yaheze hasi yese ari umugongo wo hasi ari umugongo wo hasi amanersiatique umugongo wo hasi umugongo hagati umugongo uzamuka ibyo byose birahari imigongo rero itegwa no kuba umuntu yarakoze sport akazireka hari imigongo y'iminangira itandukanye hari imigongo itegwa na amibe imigongo iyo umenye cause wataka cause nk'ubu amibe ishobora kwataka umuntu cyane kamujya ariyo mu kiciro cya mbere itera uduheriheri ariyo mu kiciro cya kabiri ituma wituma amaraso iyo mu kiciro cya gatatu ijya mu bwonko ushobora no kwisangiza umuntu muri sex umugabo akayiha umugore we umugore akayiha umugore umugabo we iyo ngiyitembera mu maraso iba yarakomeye cyane igera muri sex ituma n'abamwe basara iyo rero wamenye ko uburwayi bwiwe intambara ziri mu bwonko ziri gutegwa na amibe wataka cause iyo watatse amibe arakira ye impamvu ibintu by'amaparalizi nkunda kubishobora cyane amaparalizi araza afite amaradiko libre amwe yarateye inyama zitukura cyangwa se amafromage cyangwa amatagora ku mata cyane y'inka cyangwa ya magi tukarenza urugero biriya nayo ni byiza nubwo byubaka mu ruhande rumwe biduha calcium biduha na protein ariko abantu bakunda ibyo bintu narangije kuvuga birangira barwaye paralisi kandi iyo barwaye paralisi birangira bapfuye abantu bose nzi bagiye barwara paralisi abenshi barapfuye icyo gihe jyewe ndi wa muntu ukurikiza rya jambo ry'Imana Yesu yavuze ati ibyera byanyu ni mukabihimbwa jye ndi wa muntu ushobora kugucaho gucyo urembye nkigendera ariko wamenye nkana gutaba hari umuntu umwe wabyutse mu gitondo umuntu umukozi w'Imana arambwira ati uzi ko papa runaka arwaye diabete kandi mumere nayo ndambwira ati none se ati tujye kumuvura umufasha umwe ati jye ntago mpora gucyo muvandimwe fata ibyera byanjye nirwa niruka inyuma y'abantu batigize banansura n'umunsi n'umwe nari pasiteri wabo bazi mu rugo ntibigize bansura nigihe wabasuye gatatu none ubu kubera ko barembye njye kubirukaho apana naba nimbo ndasuzuguza n'umuga nkora mureke niba atampishurirwa ngo amenye mureke atahe nk'abandi bose naba bulavani bari bakeneye kubaho baragiye aribo bari bafite isi akamaro ubu ngubu nawe mureke aceho none si ubutaka bukeneye abantu ariko amenye akaza sinsubize inyuma umuntu niba badafite amabyuka mu gitondo nkahagara ni muzana abana banyara bose ndahagarika ibyo bibazo kandi imiti ibakiza bariya banyara ibihari yuzuye itanagugwa imishatsi y'ibigori siragugwa ariko sinshobora guhagarara ngo njye kubwira gitifu ngo urabona bazanye mu nama uwo mwanya ntawo nabona bahita basuzugura ibyo urakora muri make uwo muntu yarakize se cyangwa yaraje gutabaruka indi uwo muntu warwaye diabete uwo muvuga butuma arambwiye ngo papa runaka ameze gutya batuye ku Kabeza kandi jyewe nkiri pasiteri ku itorero rya Eglise hariya kuri apostolike yari ahari famiye yari ihari ntibigeze banansura yaba umugore we yaba abana b'abaririmbyi ntibigeze bansura ahubwo nijye wabasuye gatatu none umuntu ndamushaka wiki narabasuye ukuguru gukurikira ukundi kuki bo batavuze bati nitwe twakabe tumusura nabo ntibigeze bagera iwawe none ubu ngubu mbiruke iyo ngiye gukora iki uwo mwanya nawe nabona ako nibyo ubundi muntu wita kweretse urukundo nawe uramureka uramwihorera ejo sinza amakuru ye kuko ça ne m'intéresse pas niba na yarapfuye cyangwa akiriho nuko ni amakuru ye mfite narugo nyine kubimenya birumvikana ba iyo umuntu nkuko nguko umufashije ukabona abaye muzima arakize muri wowe uyumva ute yamaze gukira maze iyo umuntu akize je nihemba urukoko gose kose kabisa urukoko gose iyo umuntu akize iyo nabuze izo nkoko usibye ko ntari mu kiciro cyo kuzibura ubu ngubu ariko igihe naziburaga mu bihe byashize najyaga ubunyobwa ko ndabukunda cyane narabwikarangiraga neza nkirirwa ngi ubunyobwa nsunywa njyamye mu ntebe nishimye uvuga ati narakoze kandi ibintu binyespira cyane muri iyi miti n'uruyuki inzuki akarabo kose zigiyeho kuri iyo ni umuti noneho ikindi kinyespira cyane nshobora kuzana inkoko ngo zishyire mu byatsi ibyatsi zisimbutse kuri iyo n'uburozi ibyo ziriye kuri iyo ni umuti
bila byatsi rero kubijyana muri laboratoire nkemera ngatanga amafaranga bakambira ibigize bya byatsi iyo maze kubona ibintu bigize bya byatsi nigo rero ushobora kuvuga ati muri iki cyatsi harimo iki par exemple mu giti nateye hariya kitwa umutini umutini ugira protein ukagira na vitamine C vitamine C rero ni antioxidant ikomeye cyane igaragara no muri citron cyangwa indimu no kuvuga ngo nta bandi bantu nicyo kintu imana yashizemo kihariye cyo kuvuga ngo igiti uruyuki nubushobora kujya kururabo ruhumanya ruragenda rukavoma rukadukorera ubuki kandi ubuki bugira ama vitamine arenze 12 ubuki ubwo rero kaka nani kaka bay kaka yuki kari kujya kuri chia no muti kandi ni ibyo byiki by'ubwongo wajya muri Google gukora mari search cyane urajya kuvumbura ko chia kimwe nama nibindi bintu ibiryo by'ubwongo umuntu rero yagize intambara z'ubwongo kuko ari giteranya abasirikare ku bushake reka ngo rugero ngushobora kubuza umuntu kujya ahantu ubona ko harimo risk akanga kukumvira ukamugaburira ibintu kukateranya abasirikare be bakarwana iyo barwanye leta y'umvumuriro grip agahita ajya kuburiri ubu muhagaritse utarinze gusakuza turateranya abasirikare umuntu ntagenda ahantu kuko wamubujije yabyanze ngo agunganishe abasirikare basirikare rero bumva ari indi ngwara yinjiye bagasubiranamo bakarwana iyo bari kurwanira umuntu agira umuriro ariko ntago bimugira ingaro akaruhuka cyacyago kigatambuka kigatuza eh hari umwihariko waba ufite nko kubana batoya cyangwa uvura abantu bakuru gusa urabona nk'imiti yange waba urwaye cyangwa utarwaye twese turakeneye kwinywa hari juice nshobora gukora hano ngiye gutanga ubuhamya bwo navuze ko ibintu byange byose bifite ubuhamya ari juice ishobora gukora wawe umuntu yaje afite iminaniro n'ibiki byose agahita yumva iminaniro imuvuye ku bituga baye neza akane rero ushobora kuganyeya kandi no gukagotomera nyinshi ntangaruka bigatera rero ushobora kuvuga ati umana arakoresha ikiko mu gitondo ikindi saa sita kinini mugoroba mu gihe umuntu mukuru ushobora kumubwira ati arakoresha inusu kandi wa mwana nubwo yakubagana kubera ko biryoherera akajya kunywa ntacyaba hanyuma ngubu ndi buhamya banyarwanda muri kunkurikirana ndi kubivugira mu Rwanda sindi kuvugira i Burundi cyangwa hehe benshi bajya hanze bakavugira hanze yenda vugira hano hariya Faisal Faisal hano hari umumama ufite umupapa umugabo w'umwenjeniyeri yabyariyeyo wa Faisal yes ndi kubivuga kamera indeba n'abanyarwanda bose bankurikirana mvuga ibintu ushize amanga kuko ubuhamya burahari umumama yarabyaye abuze umuhondo ibaze rero kubyara uruhinja ntirwonke baragerageza imiti yabo yose aba specialist bamuteraniyeho biranga atelefona umumama umwe ukora muri PAM kuko bari inshuti atuma madame yabyaye ariko ntani bisherekare kubona nawe aranterefona ngo tumukorere iki ndavuga ni sasa hano ufite ibikoma byange na vanze tayari hano nkuko nakoretse wa muti twariyeho utafite ningaruka mbafite ibintu hano yagenda nzana ifu yange na vanze igaburira ubwonko igaburira ibice byose by'umubiri narateguye ifite uruteremusi rwa maritiro 3 ndavuga tu umuhungu nazi banyereza umuhungu w'umunyeshuri ntago natinye no kuvuga izina rye yitwa Sam yaraje afata igiteremusi cyose cya maritiro 3 mushire biragera nyuma y'amasaha 3 arabarekura amashereka nka robine niko byagenze n'uso bibaza ko abaganga bo ba medicine moderne yo baje muri medicine naturelle baza kubereka ibyo babonye badashoboye bo bakora bashira mu bwo ibyo bigishijwe n'abazungu ntabwo abazungu babigishije guhanga imiti yabo icyo cyarabaye reka ntange ubundi buhamya budasanzwe nka bubiri South Africano bafite ibitaro bikomeye cyane muri Durban cyangwa Durban umuntu yavaga maraso batazaturuka akava maraso batazaturuka umushiki wigeze kunshigikiza mega $50 aramamagara nubwo amategeko yatabira hafi cyangwa y'abanyamuryango bacu tutavura abari hanze ku buntu nk'ubu urimo muri tawila hafi mama papa bavurirwa ubuntu ariko abo muvukano bakanyishura kuko nange niyumva na mu mega uwo rero sister we
yamprezanse musaza we urumva ko mu mate muri gahunda zacu tutabavurira abo ngabo bonye ariko kubera ko yigeze kunshigikiza mega mu gihe kibi anyoreza 150 dollars yarambiye ngo doctor musaza wanje ari kurekura maraso icyumweru kigiye kugicya kabiri agenda horota tutazamaraso turuka yenda avuga ati niba atari ibintu byabazimu ndabikora ariko niba ari ibintu byabazimu mushaka abanyamasengesho kuko abaterana bose cyangwa abasenga bose siko bashobora kwirukana amadayimoni n'abantu basabana n'Imana bonyine ariko niba ari ibintu bisanzwe ndabikora ibintu biri physique bitari spiritual ndamubwira nti fata iki cyatsi ukivange ni ingredients ebyiri gusa ziri hano mu Rwanda sinari bwahure niyo ngwara kuva nabaho ariko kubera ko nzi ikintu kiba muri iki cyatsi nashatse kuvuga cyo gisubiza umuntu muri état normal uko yahoze no kuvuga umuntu yagize trouble yahuye n'ibintu bidasanzwe n'ibigukange hari cyatsi kimwe nigishije abantu abo muri état normal kubera iki se nandagaza umuti wange kimwe avuga kimwe wenda kikubwira turi babiri ejo niyagira umuntu urwara amafaranga nzayakurahe yari ibintu bimwe ndi kuvuga n'ibindi ntari kuvuga cyakora yariwe n'imbwa yasaze nabivugira ndo ko sinashima ko yapfa kuko nyuma y'imista tumoka nkayo kandi ugapfa yariwe n'inzoka nabyo nabikora ibyo ni ibintu ntareka ku muntu apfa nabivugira ndo ariko ibyo ngibyo bima cash bima amadolari ntabwo napfa kwandarika ndo kuri kamera ariko twasigara turi babiri nakubwira noneho rero icyo cyatsire kubera ko abazimi bange bose nibona babwiye n'ura n'ingwara idasanzwe dore iki cyatsi kizajya gusubiza uburyo wavutse wabayeho hanyuma akivanga n'ikindi n'ubufaransa abanyaburayi bagiserebrera buri mwaka icyo kibuto arabihuza nijoro full stop yabyutse mu gitondo amaraso yahagaze abaganga bakomeye baramutelefona ko baramukurikiranaga n'umurwayi wabo umeze ute ati nakize wakize ute ati hari umudokta umwe w'i Kigali wafashije wanyoye ibiki ati ntabwo nababwira ko namu kintu cyose mukora muranyishuza ngomba ati waduhuza nimero yawe ukada namba ye ya doctor narabyemeye bambuza nawe abantu baje kungurira formule yange nakoresheje 3000 dollars muri corona 3000 dollars narayibagurishije twakiririkanye 5000 dollars baravuga ati dufite 3000 dollars baraza muri maison de passage twicarariya muri cafeteria iya restaurant ya nani ya airport turasangira bama amafaranga njya kwiyake muri shibazo cyane none se uwo muti nawe ukuye mu bazunguze nararebye ati iki ngiki kiteye gutyo gusubiza umuntu muri état normal ni nyivanga niki uyu muntu arakira kandi numva muri jyewe uko kwizera bitabira aba arakira full stop ibyo nawe ugiye ngo nakoze ibitangaza byinshi uhamye burimo hano uyu si yakize utwara utundi tuntu nita turoheje i Bujumbura hano umuntu umwe w'umukobwa yarahiye yakura ishati akavana mu ruhu arantakira uwo mudamu anakira arambwira ati umukobwa wanjye w'umwangavu bigenze gutya na gutya ibyo byo nabivugira hano naramubwiye atumva nimushireho amoya y'urukwavu nk'uko abandi bajya babigenza ntabwo muzi ukuntu ibintu bijya bigenda nyuma ubwo ni umusukeho ubuki gusa ubuki bwa kinyarwanda cyangwa bwa kirundi hanyuma nurangiza kumusukaho ubuki ufata ibibabi by'ipapayi hagati y'amashami abiri n'atatu ugenda usekure ukurikije ibiro bye ko namubonye ushiremo nka maritiro abiri y'amazi muyungurure agenda ngo ibyo ngibyo ni antioxida ibibabi by'ipapayi birafasha no kurimbura amakanseri hanyuma iragenda mu maraso nka penicilline irabyumishirizamo imbere hanyuma buriya buki buragabanya ububabare kandi buraza yakize yihuta vuba ubuhamya buratangwa muri big family nakoze ibintu byinshi reka mvuge n'ibindi ho gato nabira n'ibyuye wakoze gutyo tangiye gukora gutyo ndi kubibona nge ndi kureba ndi kubibona impamvu bambaye amafoto yanjye mu pastel n'abantu babaza ubwenge kugira ngo agufate wako akwambare urinde ni bande babambara hano tubona bambara ba Messi ba Cristiano Ronaldo n'abandi ba Jordan ariko ntabwo bambara umunyarwanda mugenzi umwirabura mugenzi wawe vyo vyo hano bukava tubagiye gutembera n'uwitwa Colette hari umupapa
umwana we inda yapfiriyemo imbere umwana apfiramo afite amezi umunani mu byumve abanyarwanda inda yapfiriyemo amezi umunani umwana yari yakuze noneho abaganga baragerageza kuyikuramo umwana yapfuye babigoye bashaka uburyo batera inshinge bagira gutuma umwana yizane biranga aribuka ibyo nababwiye nimukemere ko babanyuzamo babakorera ama operasiyo bakababaga mutari mwamamagara ahita aravuga ati reka mpamagara umudokita wacu arantelefona ko nababwiye ati iyo muhura n'ikibazo ukaribwa n'inzoka cyangwa imbwa yasaze cyangwa ibibazo nk'ibiririja umwana yahiye iyo umpamagara direct kuruta gukoresha WhatsApp njya kuri WhatsApp natinze yarampamagara bimbwira kuri telefone naramubwiye iki genda ufate ibibabi by'igiti runaka washaka amafaranga yes hanyuma musekure muyungurure ibyo biratera iseseme appareil digestif iyo appareil digestif ushobora kuyitera iseseme hanyuma nimara kuyiteza iseseme icyo cyatse nababwiye arahita kirahita kimurukira hasi si hejuru si haruguru umwana yahise asohokera hasi iyo kaya yabaye Malawi Pastor Philippe tangira afya baramuzi muri big family numwe mu bayobozi twakoranaga hanyuma hano Malawi umupasiri wundi bita Moses ibindi kuvuga nabo bazabikurikirana muri big family yagize icyo kibazo gisa na cyaki nawe umunyarwanda uri kunyumva ejo bishobora kukubaho niyo mpamvu mbivuze we rero agiramo ubwoba bwinshi arapfuka maravuga imana ya doctor uri hehe yagize ubwoba ntabwo yumvaga ko bishoboka mubwira cyacyatsi nyine nabwiye umupasiri w'ibukavu nawe umwana warasohoka yari yapfiriye mu nda kandi yari byanze nababwiye ibintu ndi kubabwira bya twakijije ntabwo ari korona korona twarazikije nigeze nzivuga korona twarazikije niba rushobora rero gukiza abasirikare barazaga bakavuga ati kujya hariya leta ikakwitaho biratinda n'umuntu yamaraga n'ukwezi ariko wazaga iwange 24 urabaga batashe korona ntabwo nigeze nyivuga abazungu barayikabirizaga ariko twarazikizaga korona rero niba ashobora kuyirimbura utu gripes za malaria rero banyarwanda munkurikirana n'abandi birabure bari Burundi bumva ikinyarwanda aba bazungu bikigiye si bo bejo gahunda yabo bashaka barashaka umugabane wa Afurika uko ubizera cyane siko nkuba bakuvura bimwe bakaguteramo ibindi niyo mpamvu tubaza abaganga kuki mudakoresha imiti yanyu mukaza kuri iyi ati ntabwo twizera abazungu ukabona umuganga araje n'umugore we n'abana kukwivuzaho medecine naturelle kurusha gukoresha biriya by'abazungu hanyuma amazi nayo ya jibu reka tuyavugeho gato aya ngaya simvuga ko ari ya jibu ariko amazi ya jibu nk'ariya urayafata ukayizera ngo ni amazi ya jibu noneho urayafata ukayizera ngo ni amazi ya jibu ngo ni meza nta kibazo tunayamamaze ibi banyarwanda aya mazi agura ibihumbi 3 noneho fata amazi ya jibu ngo ni amazi meza n'amazi ariko ntabwo uzi amatiyo anyuramo arimo ubunyereri urubobi rero hari ibinini batamo by'ubururu byo koza aya matiyo biba bifite amakemikozi rero rufashe amazi ntari ya jibu jya ufungura rero ufata akakikurukuru kangana gutya utema niko konyine kazangiza bya bintu byose by'amakemikozi sino iyo utabikoze bizarangira urwaye kanseri yo muri grande intestin urura ruto kandi murabyumvise nta mafaranga mwanyishu genda uyagure ngo ni jibu ariko ntabwo muzi muri ya matiyo anyuramo ukuntu hanyerera kandi ibintu bya plumbing ndabikora nsanzwe mbikora noneho rero umenye ko ushaka kwikingira amakanseri ni byiza gukumira medicament preventive kuruta kwivuza nywa amazi ya jibu ngo n'amazi meza bayahaye umugisha ibintu nk'ibi barayapromotinga ariko bizarangira umunsi mutazi kanseri yawe ufite agrerete y'urura ruto aho yaturutse ibi ngibi mwanyishuye se ntabwo ubona ko ndi kubira ibyuye kandi hakonje ndi mu kazi mu maraso yashize mba cyokora hari igihe ntumira umuntu nkumva pe nanjye nabuze ikintu mvuga bitewe n'ikintu ari kuvuga kubera ko nari nanabiteguye ikiganiro cyawe kirekire cyane ngibi biri imbere nawe nabigusunikiye ngibi biri imbere nabibonye nimwe idashobora gukira
abazungu nubwo dutera ubwoba bajya kuvura sida barakwica yero navuze nti ndabazi kubica iyo bazi ko ari ubwiru bwawe nta wundi wabitoje baraguhitana kandi naje kwemera ko mbikiza naratinze naragize ubwoba igihe kibikiri ariko ubu nahisemo uwo mvura umwigisha n'abavura undi gutyo byamamara babicanye baza kushaka bazasanga n'abatoje benshi nibashyira amafaranga y'agatwe kangi bazasanga n'abandi babizi Sindikoda, wendi igihe kizagera mbikoremo ibinini amakapsule ubushobozi ni buzanga njya mu Bushinwa kuzana imiti cyo genzabisha ariko bikigiye bose bari ku beneficia ku buntu barabyiga batagishuye ndumva sinzi wowe udukurikiye sinzi ukuntu uri kwiyumva nk'uko nge ndi kwiyumva kuri niba ntabwo ari byo mujya mwumva by'ibinyoma nyoma uku ni ukuri gufite ubuhamya izi ndwara ziri hano ni ubuhamya bwasohotse iyo ubuhamya butarasohoka ntabwo tubamamaza indwara umuti ariko ibi byose napanze hano bigeze kuri 15 ni ubuhamya bukomeye bwasakaye ku isi bw'indwara zagiye zivurwa zigakira indwara zigiye niba bubabwiye mateleviziyo y'u Rwanda ni mu ntegereze gato zazanga umva twavuga bukira bugacya ahubwo wowe udukurikiye sinzi uko byumva nabikubajije ariko njyewe byandenze mu by'ukuri niba hariho umuntu w'umwirabura ushobora kuba yavura indwara zingana gutya mu gihugu cyacu ni ibintu by'agaciro nta n'icyo wabigereranya nacyo sirituko atari nk'abandi wumva ngo nshingiye njye uko numvisha avuga ushobora no kuza n'amafaranga ufite akagufasha ntabwo nari ko umuntu apfa ushobora no kuza wa byanze waburaniwe akagufasha harimo no gukoreramo Imana umukene n'abose abizire ubwo rero ndabona wabize ibyuya mbese uri kubwiriza ubudukomeje kuko tuzakomeza tubane mu biganiro bigiye bitandukanye kuko rwose mu by'ukuri ngenda nyuzwe bitewe nibyo numvise sinzi rero niba ari ikibazo ufite runaka ugikeneye wakandika muri comment ukavuga ati ngiye mfite iki kibazo kinini iki kugira ngo ibyo ntabashije kumubaza natwe na wasome comment abashe kubibonamo ubundi abashe kuba yadusubiza docteur nakubwira ngo gira ikintu ubwira abadukurikiye tubasezereho dukomeze izindi gahunda icyo nabwira abanyarwanda n'abandi bumva ikinyarwanda nk'abarundi n'abandi batataniye iminsi yose y'Amerika, Oceania, Asia, Europe mbese abarundi n'abanyarwanda barasakaye ahantu hose nababwira yuko nugira ikibazo cya kansa ushobora kujya mu Buhinde ugatwika utumiliyoni twawe cyangwa utudorari twawe tugahirayo ntacyo bazakumarira hano muri Afurika harimo umuntu Imana yabishoboje ashoboye ugira ubwoba mwandikire azambwira harimo zakira ushobora kwiruka ngariya mu Buhinde harimo abapasiteri bagenzi bange birukanse bagarutse bapfuye na miliyoni zarahiye buravani muramuzi niyo yatagi yarabuze ubushobozi se nawe ntabwo yagarutse ari muzima hakwirukanga rero hariya hano mu Rwanda Kigali hano urakira neza byoroshye hari akabazo gato niba giye kukubaza hari ukuntu umuntu arwara nk'ikintu nimba ari kanseri usanga zashika abantu barabyimbye bangana gutya n'ijisho ryaraturumbutsemo ryarabyiye hanze indwara iyo yabaye yageze aho hantu ushobora kwigarurikaza mu kuba gusa agishobora kunywa n'ubwo yanywera muri serumu apfa kuba kiguhumeka akishobora kuba byamanuka n'ubwo yanywera muri serumu arongera akazuka kandi rero abantu bakinisha ibinyamanyama ngo bari bafite ubuzima bwiza uzarebe abakena kenshi ndi zingwara zikomeye ntabwo bavuga nazo ariko iyo imigishije ntubashe kuyimanajinga ukagendana n'ibinyama ukagendana n'ibintu nk'ibyo dore za aniversaire zikigiye n'ibigato biriya bintu byose n'amarozi iriya sukari yo mu nganda ubwayo n'uburozi bukomeye cyane mwari mukwiye kujya amasukari muvanye mu mineke mu bisheke mu bijumba mu bintu nk'ibyo ariko aya masukari mukomeza muyarunda mukajya itariki ya mbere kugeza 30 kuva kuri janvier kugeza muri decembre bizarangira mubaye abayoboke bacu hano tuzabafasha okay ka dusoze ikiganiro nshimire wowe wabanye natwe kuva ikiganiro gitangiye kikaba kigeze ku musozo
iyi ni KTV kora subscribe nimba wakunze ibiganiro byacu wibuke gukora like kandi usharing iki kiganiro nshuti yanjye kuko iki kiganiro nge nagikunze ku rwego udashaka kubyumva cyamamare ku isi hose buri wese ufite uburwayi yumve ko hari umuntu wamufasha hari ukuntu abantu bajya gukora contribution y'abantu bagiye hanze kwivuza ugasanga umuntu arasaba miliyoni 14 kugira ngo abashe kugenda kwivuza nyamara hano mu Rwanda wenda hari umuntu wadufasha icyo kibazo kikaba cyakira burundu ubwo rero kandi ndumva amafaranga utayagezamo kuba wacu umuntu ama miliyoni 10 nangahe ntago byakunda arimo gatima ka kimuntu abandi baragira ngo banze iyi hari ya kuri reception wishure habe nijana ntago gufasha ye aho ngaho niho nkorera mu Imana kuko numukene nawe abagomba gukira deka nkushimire rero Imana iguhe umugisha kuba wemeye kutuganiriza kandi mu byukuri unyemerere n'ubutahani nkukenera uzanyemerere twongeye tugeze abadukurikiye ibiganiro uzabuhari ndagushimiye cyane njyewe ni ngiye Kamere Dalila kurikira KTV ibihe byose ndabakunda cyane na utaha ciao ciao.